hari muri saa sita nta bantu bazamuka ahantu abarampetse rero nta byazi rero turagenda tuhagere ngiye kubona ngiye nubwo kubera kuhamara iminsi nari nzi iyo mihanda ko hanyuramo abamanuka hatanyuramo abazamuka ngiye kubona abona yadurumbije gusa ndavuga nimba imubwira arahita amwita hasi nkajya amubwira gusa mu matwi yari kunyura aha akomeje atya ihute gira vuba irukanye ariko si ngo kubuyede ngira ngo we ntabyibuka akaza aragakoze nuko birangije akajya nyereka intoki zaraturitse kandi ubwo ngo nashakishaga ngo ndebe ko akomera ngo noneho ngo ako kazi kuko ari byo yize ariko abantu bakaba bati nubwo yabyize hariya muri segonderi atari twasenga ariko dushyiremo n'imbaraga z'uburere bwa karemano uburere bw'akavukire kuko umwana ushobora no kumuhata ngo ntakizwa akananga ngewe nta bana banjye nigeze mpatira gukizwa byaba ibyo kuba ngo ndabakubita ngo nimusenge. Turabasuhuje bene data mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Uyu ni wa mwanya tubaha ikaze mu biganiro tugira kuri iyi channel ya Kingdom Family yacu. Tunejejwe nuko mwadukunze mukatwereka urukundo. Rero natwe ubushize twari twabasezeranyije ko tuzaguma gucishaho ibiganiro indirimbo zituma twese dufashwa tukaguma tumva tumerewe neza. Uyu munsi rero nkuko twabibabwiye turi kumwe na mama umbyara. Muri uyu mwanya muri iki kiganiro turaza kuba turi kumwe adutekereza ku mateka n'imvano n'inkomoko yacu, kubera ko abiziho byinshi kandi ni n'umukozi w'Imana nk'uko bamwe bamuzi. Tumuhaye umwanya kugira ngo akomeze. Ndabashimiye cyane, ndumva nta kindi twatangiza tutabanje gusenga Imana kuko ariyo dukesha bino byose. Mwami Yesu turagushimiye, watubereye data, wadukoreye neza, uduha kukumenya, byaratunejeje. Iby'imiryango yacu itabashije gukora wowe warabitubashishije. Warantunze untungira n'abana, tugeze muri uyu mwanya mwiza wo kugushima no kuguhimbaza, twicaranye hano tutari tubizi. Tugushimiye ubugiraneza bwawe, tubabariye ibyaha uduha kukumenya. Iyo tutababarirwa ntitwakwicara muri iki gitaramo. Mana turabigushimiye, tuguhaye icyubahiro cyo mu mutima. Turagusaba kugira ngo mwami ibyicaro twicayemo tukuvuga tuzicare no mu ntebe z'ubwami bwawe, hamwe tutazapfira ntituharwarire ntitwahuriye n'ibibazo. Mwanya ikiganiro tugiye gukomeza bane natwe nyaguhora ku munwa, udufashe twirukanira imyuka mibi yose. Baraga y'Imana boneke hano, bazumva iki kiganiro, bazumva ikiganiro cy'ubwenge, ubwenge n'ubuhanga n'umwuka wera kugira ngo adufashe muri aka kanya. Duhamagaye Imana n'Umwana n'umwuka wera, mugire neza uyu mwanya imitima yacu, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Dushima Imana cyane. Ngewe ni umunezero cyane kubona nongeye kwicarana n'abana gutya, tugiye kuvuga ku mateka. Ndumva tugiye kuvuga ku mateka, ariko ndabanza twumve ijambo ry'Imana. Nasomere Imigani igice cya 20 umurongo wa 7 wonyine, aba ari we adusomera. Haravuga ngo umukiranutsi agendera mu murava we, hahirwa abana be bazamukurikira. Nimwakire ijambo ry'Imana abazatwumva. Turashimira Imana. Iri ni ijambo ry'Imana rero rikomeye cyane tubanjije. Mwumvishije ko havuze ngo umukiranutsi agendera mu murava we, hahirwa abana be bazamukurikira. Imana nishimwe cyane. Umurava rero burya hari ubw'uburere buturuka no ku babyeyi. Nubwo hari igihe ababyeyi bashobora gushaka kurera abana bikanga, ariko bakaba bagerageje. Imana ntihabwa icyubahiro. Umurava w'umubyeyi hari ubwo gukurikirana abana. Nashatse ko tuganira wenda umwanya muto amavu n'amavuko y'aba bana. Ngewe nitwa Uwagira Yesu Janine, ni umukristokazi wo muri paruwasi ya Rango, mu itorero rya Rango mu karere ka Bugesera. Impamvu mba nkunze kubisubiramo ni uko hari abantu bagiye kuzumva ibintu bushyashya. Kuba rero ntivuze neza mba
mba numva atari byiza. Ni umubyeyi rero mfite abana 4 ariko hashize imyaka 31 umutware cyangwa se umugabo yaritabye Imana. Uyu mwana rero mu mwana wanjye wa kabiri akurikira uwa mbere, uyu ni umukazana wanjye, ni umudamu we, uyu ni umwuzukuru wanjye. Turashima Imana rero ko duhuriye kuri iki kiganiro. Bagiye bagira ibiganiro byinshi ntabonekamo, ariko noneho nanjye ndaje kuko hari n'abantu benshi banzi hanze y'igihugu, mu Rwanda hose. Natangiye ivugabutumwa za 9/6 ngenda babwira ko nsize utwana dutoya, ariko tuzanywa no gushima Imana ko abana bakuze, akaba aribo mureba abana bandi bataje. Hari abakobwa bashatse bandi, hari abuzukuru n'abakwe, ariko uyu ni wo mwanya tubonye w'aba ngaba wo kugira ngo nibura abari barayobewe amaherezo y'abana banjye nababwira banisize abana, nimutumva ijambo ry'Imana nyamuneka muzahura n'ibibazo by'utwana nasize. Ariko ndashima Imana ko mwabyumvise, kandi Imana yarabareze, kuko hari abantu benshi bagiye bangirira umutwaro bagatuma umubyeyi uzenguruka asize utwana dutoya bizagenda bite, ariko Imana yabigenjeje neza, ngira ngo murabibona. Amateka yacu rero wayavuga bwacya bukira ko turafataho bikeya cyane. Nafakaye nyine ndi muto, nari umwana rwose, imyaka 30 si myinshi, ariko nagize Imana yafashije mbashisha kwihangana, kuko muri iyo gihe napfakaraga abantu babonaga ko ntazabibasha, ariko sinabwira abantu bose ko nabibashije, ahubwo narabibashishijwe, kuko cyari ikintu gikomeye cyane. Wenda nko mu bantu bazi upfakazi bakaba bazi uko bubabaza, bakaba bazi uko bimera, barabyumva cyane kurusha abandi. Byari bikomeye rero. Se w'abana yapfuye, amateka yacu ari mabi. Abantu twari tubonye ikabarondo bazabyumva amazumba ko bifatitse. Yari mabi cyane, dushonje, haba n'ibibazo by'intambara bibaho, turasonza, ariko ntimirasonzana n'abana. Bamwe bagiye bambaza bati ni kubera iki utashatse, ariko mu by'ukuri njyewe umugabo sinari kumubura, ariko nakundaga abana banjye cyane, nkumva nindamuka ngiye gushaka abana bazaba nabi. Icyo kintu cyo naharaniye. Nari mfite na mama, nari mfite na mabukwe n'abaramukazi banjye, bashoboraga no kubasigarana, ariko njye nagiraga intimba y'ukuntu nzisigira abana hanyuma bakangirika. Numvaga ntarya, umugabo wanshaka nasize abana banjye, nkumva sinarya, nkumva sinanywa ntabarora, nkumva wenda abantu bashobora kuzabacyurira, kwa kundi bashobora gusonza, basonza bakavuga bati ubwo ngubwo biravuga ngo nishaka ibiryo, yuko yagiye hehe. Nkumva birambabaje. Icyo nicyo kintu cyambujije rwose. Mu by'ukuri wenda sinahure n'umugabo, ariko numvaga nanone kubajyana ngiye kubashakana, nkumva ni ikintu kimbabaje. Umugabo wenda yabagiriye nabi, nkumva birambabaje cyane cyane nk'abana b'abakobwa muri iki gihe bagiye bagira imyangirikire, bakangizwa n'abagabo. Nkuba nk'umugabo wanjye wahangara akanyangiriza abana nkabimenya, cyangwa basigaye ahandi bakangirika nkabimenya, bikambabaza. Muri make rero abantu benshi bagiye bibaza ngo mpamvu ntashatse. Rwose niyo nari kuba mubi, sinari kubona umubi wanjye, ariko usa nanjye. Ariko njyewe nabitewe no kurengera abana, kandi nshaka kubwira n'ababyeyi bose, cyane cyane nk'ababyeyi b'abapfakazi, nimushaka murengera abana, kuko nyuma yaho bibagarira yose ntuzirizera n'izamumba, kuko ushobora kugenda utaye abana mugiye kubyara abandi, ugasanga abandi barangiritse, kandi nabo ubyaye ntibazahuze. Ikindi abantu bagiye wenda bananyaruka bakabyara nk'abana mu bandi, umugabo akagusanga iwawe. Usibye ko nari nakijijwe, ariko hari n'abakijijwe babinaniwe, njyewe Yesu yarabibashishije. Nubwo kuvanga abana mu bandi, ndashaka gusubiza abantu bajya bambaza ibyo bintu babyumvireho, kugira ngo mvange abana mu bandi, bamwe bari abo kwa runaka, abandi abo kwa runaka. Nacyo numvaga ari intambara ikomeye cyane. Noneho ubwo naravuze ngo reka nemere mbabare. Twasigaye mu buzima bubi rero, twaranahingirije, aho bita ikabarondo barabizi, babinziho cyane. Nagiye gushaka ibyo kurya, tugahingiriza, twajya ute aba bana bize nabi bikomeye cyane, uyu yize nabi cyane mu mibereho mibi, ariko ndihangana mfatanyije n'Imana. Kandi nta nubwo byanesheje umurimo w'Imana, narawukoraga nkabasiga. Nagize abana bitonda, bihangana, nasigaga mbabwiye ngo mugumaha bakagumaha, kandi baba bageze n'aho banyarukiye, nta kintu cy'umuntu nariye bangirije,
Imana yaramfashije kuko njye narabatoje nkagenda babwira ngo mukore ibi ninze ndabazanira iki n'iki ndabazanira umugati se ngira ngo bashyiremo akabaraga bakabikora rero wenda nubwo baba baragezeho kubana by'abana ariko ni ibintu bitanesheje umutwe kandi nabareranaga n'abandi bana ba mukuru wanjye n'abandi urugo rwanjye nubwo rwabaga rukennye ariko rwatunze abantu Imana rero yaje nyine kutuzahura uyu nguyu ariga ngo uzaguza bikomeye cyane ndashaka kubwira ababyeyi b'abapfakazi ngo mukunde abana banyu mubane n'abana banyu iki gitaramo nicayemo ni ukubera ko ntabataye iyo nza kuba narabataye ntabwo tuba twicaranye gutya ariko Imana yaramfashije turababarana nabo ntibambera ibirara narabashyingiye rero abakobwa barashyingiwe umuhungu wanjye murabona ko afite n'umwana n'umudamu ibyo nabyo Imana n'ibihererwa icyubahiro ko batandumbiye usange wenda bagiye hirya no hino ariko najyaga nkunda no kubaganiriza nkabasengera nkavuga ngo njye sinzabaha Yesu ariko nzabaha uburere ahubwo rwose mujye mumera gutya kugira amahirwe mbona barabinkundiye barabyemera rero buriya niyo mpamvu nshaka kubwira ababyeyi niyo twasenga ariko dushyiremo n'imbaraga z'uburere bwa karemano uburere bwaka bukire kuko umwana ushobora no kumuhata ngo ntakizwa akananga njye nta bana banjye nigeze mpatira gukizwa byaba ibyo kuba ngo ndabakubita ngo nimusenge ngo reka narabasengeraga narangiza nkababwira umuco nkababwira nti sinabaha Yesu nta muntu utanga Yesu azizane muri mwe ariko igihe atarizana nimukurikize ibi ibyo mbategetse bakabyemera ndishimiye Imana rero muri iyi minsi tugeze mu rwego rushimishije rwo kuba twakwicara nk'uko tugakorana ikiganiro byose byatewe n'uko ntigeze mbavamo Imana ntihabwa icyubahiro hanyuma rero ntabwo ndi buvuge byinshi umurava bambonanye niwo bangumanyeho ariko umubyeyi ubu ashobora kwibaza ati sungiye abana banjye bananiye nuko nta murava ngirara oya rwose ntabwo navuga ko nta murava ugira wenda nuko byakugendekeye ariko jyewe umurava nagiye ngirana n'abana cyane kuko sinigeze mbinjizamo abagabo abantu benshi bajya bakunda kumbaza ngo iki gituma ntashaje ibi byatewe n'uko Imana yangiriye neza kandi nanjye ngifata neza pe ntabwo navuga ngo abagabo barashajisha ariko banashajisha umuntu utitonze kubera ko winjije umugabo umwe igihe napfakariye iyo ninjiza abagabo 10 gutyo banaratangira isura n'aka gasura mfite nuko nagiye nihangana muri ibyo nubwo byaga bivunanye nubwo byaga bikomeye nko ku bantu bapfakari bato barabizi ariko Yesu yangiriye neza ibintu by'ibyaha rero njye ntabwo ngira ubuhamya bukomeye bw'ibyaha wenda bikakaye kuko mperuka nko ku inzoga mfite y'imyaka 10 ariko no kugira ngo mbeho nk'uku nabyo nta bintu byinshi byagiye bijyamo kandi nakunze kujya mu bintu by'Imana nuko nareza abo bana rero tubabaye dushonje abantu twaturanye barabizi twimuka akabarango dushonje tubabaye dutura Sake tumeze uko dutura i Kigali dutangira guhembuka yeze igihe ngende i Kigali njya mu Bugesera abana banjye basigara ino murabona ko baraho ndibuka ko hariho igihe kimwe uyu mwana n'undi umwe w'umuhungu twigeze Imana yigeze kumbwira ngo nture hano mu mujyi wa Kigali ariko mu Rwanda asa n'utabishaka nari narimenyereye ubuzima bwo mu cyaro hanyuma rero nyine ndaza mbakodeshereza Kagugu uyu nguyu n'undi w'umuhungu hariya za Kagugu nisubiriye i Kibungo ngo Imana ahubwo ndimutse birarangiye ariko nangaga kuhaza ariko musigaho gutyo umwana wanjye rero ko yasigaye ko nguko nyuma yaho nsubiyeyo nyine narabanje kubana nabo gato arambwira ati ntabwo ngende busubireyo simva mu mujyi ati ntabwo mba mu mujyi rwose ndahatoya wangejeje mu mujyi rwose ndahaguma mu by'ukuri rero umujyi yabayemo yabaye ahantu aho hantu bagakundana aho hantu igihe kiragera aba umugabo nk'uko mubibona ubwo rero n'Imana yakoze neza ariko kuva kera kose yewe nari narifuje kugira ngo imirimo ntakoze ibintu ntabashije umwana wanjye w'umuhungu azabibasha niko nabyifuza kuko nibuka nk'ibi bintu byo kuririmba mujya mubabonana ni Imana yabikoze kuko narabishakaga nabisengeye nabayeho nkumva nkunze gitari mbese Imana ndareba abantu bacuranga nkumva nanjye nacuranga ariko kubera imyaka hari ibintu ureba ukabona imyaka yaragusize ukabona ni ibintu mbese utabasha ariko nkabona Imana iyi gitari nubwo nabashije kuyifata ariko nzasengera umwana wanjye
iyi gitari azayicurange. Ndashaka kubwira abantu bajya bababona kuri cano bacuranga baririmba ni amavu n'amavuko y'ibyo nshaka kuvuga aho byaturutse. Byavuye ko numvishije jyewe numva nkunze gitari. Nibuka ko umwana ngira ngo wenda yari mu mwaka wa 5 wenda wa 6 se gutyo primaire bityo, noneho yarageze segonderi nko mu wa mbere. Mu biruhuko narega mwohereza ahantu ho bita mu Bugesera ku mugabo witwa Habyarimana, nkamubwira nti genda ujye kwa Habyara, yaracurangaga cyane aho bita Gashora, genda ujyeyo ujye kubasura ugende, kuko nari naragiye mu ivugabutumwa mubona Gashora acuranga. Ndavuga ndagira mwegera, ndavuga ndi ko wa mugabo we ubu mwana wanjye mfite ntabwo wazamunyigishiriza koko? Ati saranga ni kimwe rwose, mbese ndavuga ni umwana rwose uzi ubwenge ariko kari gatoya cyane, akabona amana azakemera koko. Ariko ndanga ndatwaza ati noneho tuzamunyoherereza mwohereza rero ariko ari icyo nshaka, kandi nawe ntuzamwigishe senti, uzamwigishe gitari. Nuko nibwo rero yagendaga, nuko yagezeyo aramundira, nta n'amafaranga yanciye, dore ko nta nawe nabaga nanafite, nawe yanciye. Aragenda amwigisha iminsi mikeya, nuko mbona umwana agarutse asa n'ushaka kubimenya ko atabizi. Tugeze igihe tuza hano i Kigali, ubwo nasubiraga i Kibungo, nageze aho Imana inyemeza ko ngaruka Bungu, ariko we yarasigaye inaha. Turaza rero dukodesha inaha turahaba, ajya muri korali rero hariya witwa Kinsange ku itorero ryaho. Gitari rero akayifata, mbona rwose birakomeye cyane. Mana nabuze uko mbivuga, kubivugira ahangaha ndumva binejeje cyane. Nashimye Imana yacuranga gusa, iyo ayifashe yacuranze mba numva ari jye mu mutima wanjye, nkumva nijye, nkumva rwose kubera uburyo nabisengeye, uburyo nabishakaga. Yacuranga buriya mba numva mbese ndi mu murya wayo, bikomeye cyane. Ubwo rero nyine umugambi wanjye w'uko umwana wanjye azaba umucuranzi wari umaze kugirwaho. None ari ibitangaza by'Imana ntawamenya ahantu bituruka rwose. Imana yaravuze mu inzira zayo si nk'izacu, ngo kandi ibyo twibwira si nk'ibyo yibwira. Noneho ngo hari ijambo ry'Imana rivuga ngo izi bintu nzi ibyo nibwira nzabagirira. Imana itugiriye neza, kubera ukuntu nakundaga ko umwana wanjye yaba umucuranzi. Ashatse umugore nawe abaje atyo, aza ari umuririmbyi. Nk'umukazana wanjye twaraturanye, ari umwana muto cyane, tutanabizi ko rwose azaba n'umukazana wanjye, ko nkamubona no muri korali, kandi akagira umwete cyane wo kujya muri korali twari duturanye. Ejo bundi ngiye kubona mbona nawe yafashe gitari. Umunsi umwe ngiye kumva numva ngo yaje kwigisha abaririmbyi ahantu bita ku Ruhu, aho ntuye, bati yaje kubigisha ibyo kuririmba. Numva birakaze, ngiye kubona mbona umuhungu wanjye afashe gitari, mbona umugore we nawe arayifite. Ngiye kubona mbona akana kabo kikubise kuri senti. Numva nyine biranejeje, ntabwo nari narakabibaganiriye ngo mbese uburyo biba bindi mu mutima. Mbona umwana aracuranga, umwana ugana gutya, niba ari imyaka 4 ngira ngo hari sinamenya. Mbona birakaze, mbona basohoye indirimbo, mbona bararirimba. Yesu nashimwe. Numva nshimye Imana cyane kubera uko kuntu. Nyine ndibaza ngo koko mu by'ukuri iyo nza nko kubata bari gutagarana n'ibi ntabwo bari kubikora. Ariko umurava, nk'uko rya jambo ryavuze ngo umurava w'ababyeyi n'abana bashobora kuwugenderamo. Yego hari benshi bagira umurava abana bakanga, njye nayo mahirwe nagize, nubwo intambara zitabura ku mugenzi ujya mu ijuru, ariko kino cyo yarakivuje rwose. Shima Imana rero, mbwira n'abantu ngo uburyo ibitekerezo byawe nubikomeza, Imana izabiha imbaraga. Imana nitugiriye neza. Kandi njye nubwo nari nteye gutyo, nari nzi kugusengera, ariko no mu mubiri nkaguhana. Nari nzi kuguhana rwose. Yewe mu by'ukuri nahaga abana banjye uburere, icyo banze nkabahana, kandi nkabona baragikunze. Imana itugiriye neza. Rero mvuga ngo nasengera n'abandi bose cyane, impamvu mba nibana ku bapfakazi. Turi abantu bakunda nk'imba abana b'umupfakazi bakoze bibi, usanga abantu bavuga ngo nuko batagira se, ngo reba ubwo burere bwabo. Niyo mpamvu abapfakazi bagenzi banjye tuba dukwiye kwihagararaho, kugira ngo ejo tutazavuga ngo nuko twapfakaye. Ku mugore n'umugabo we rero nabyo ni ikintu gikomeye cyane kubona abantu babiri uburere bwabura mu bana, bagize amahirwe ari na babiri bagombye gufatikanya bagasenga. Hari uwo wasengera akanga, ariko ukaba wanagerageje.
ubundi njya mbona abana banapfa bakiri hasi. Umunyarwanda aciye umugani ngo bapfa mu iterwa. Iyo ugerageje bakiri batoya ukagerageza kugenda uhanahana ushyiramo igitsure ubasengera ariko ushyiramo n'umuhanano wa kibyeyi. Iyo bakuze bakakunanira bageze muri myaka yo kwigenga abaturanyi baravuga bati disi bari baragerageje. Ariko mvuye no ku kintu cyoraje kuri iki gihe ubona uburere bw'abana bwaragiye bubura rwose, ukabona abana barasa n'abigenga. Erega buriya nubwo abantu bavuga ngo uburenganzira bw'abana ariko n'uburenganzira bw'ababyeyi bwagombye kubamo. Imana itugirire neza. Nigeze numva inkuru ziri muri biya z'umugabo witwa Eli ngo abana be bajyaga bakora ibintu bibi, bagakora ibintu bibi ngo noneho abantu bakabatera abana bawe ko bakora ibintu bibi koko kubahana ngo akabahana ngo yemwe bana nimusige ariko kimwe mukora bene ibyo. Buriya nushaka guhana umwana nushaka n'umunyafuza umukubita umugezeho, kuko iyo uhora umukanga ngo nagukubita ukabireka ahora avuga ati wacu barankuraho ikize, yamena igikombe uti ntabwo kubita ntumugezeho inkoni, atwaje akongera akamena iteremusi uti kandi ndagukubita ntumugezeho, akwaje ubundi akazengura ipantaro yase akayitwika ati kandi ndagukubita. Ariko iyo umukubise umunyafu ukamugeraho ahita agira ubwoba. Ibintu byaba byiza rero ni bibiri, ni ukubasengera hanyuma ugashyiramo no guhana kw'ababyeyi. Imana itugire neza. Amavu n'amavuko rero yacu ni ayo ngayo, twarababaye ariko kugera kuri siko gupfa. Ubu turiho neza, kandi kubaho neza si uko hari ubundi bukire twibereye mu Mana. Niyo twiyicariye nk'uko twiganirira ijambo ry'Imana nk'uko tuvuga ibyo Imana yadukoreye, binyibutsa yuko Imana yaturwaniye intambara, cyane cyane irwaniye intambara yo kutabasiga, kuko hari benshi bagiye basiga abana ariko barabyicujije. Ndashima Imana rero twari mu mwanya wo gushima no kuvuga amavu n'amavuko. Kandi iyi mpano yo kuririmba iwacu ibayo, impano yo kuririmba iwacu ibayo rwose. Nagize amahirwe rero n'umukazana wanjye niba nawe iwabo ibayo, ariko njya numva musaza we nawe ameze nkawe, umenya iwabo nayo ibayo bose iriyo rwose, twahuye duhanye. Ndashaka kubabwira impamvu iyi mpano yo kuririmba ibayo. Njyewe data na mukuru wanjye w'umwana wa kabiri w'iwacu bararaga baririmba, bari badakijijwe, bakarara baririmba bakagorora imihogo we bigakara cyane. Noneho ubu nubwo bari abantu badakizwa ariko ukumva bashyizemo umwete, bagiraga korari bagiraga korari basinze bakarimba kandi kumva bafite umuhogo mwiza. Basigaye nabaga n'umwana mbyumva ubu mbyibuka ubu ngubu. Musaza wanjye wo nkurikira yarazi kuririmba, ni umupasitori, yararirimbaga Mana abantu bose bagahura. Simenye ko ari iyo mpano ariko irahaba. Umwana wa mukuru wanjye yararirimbye, uwitwa Eric araririmba impano yo kuririmba imugeza muri Amerika, batuye aho bita California. Uti yamujyanye ite? Bigeze kuvuga ngo barashaka kera, ngo barashaka abantu bazahimba indirimbo ya sida, ngo bababere bakazabahimba. Arabihimba umwana abaho bita Kayonza ahimbye. Bumvishe bumva ngo yabaye uwa mbere munini, baramuhamagara ati mwana ubu yaraza niwe wahimbye iyi ndirimbo, ni njyewe wayihimbye. None se ubu ngubu wayisubiramo tukumva bayisubiyemo, none se urashaka ko tuguhemba iki? Ati njye ndashaka ko mumpemba kwiga. Yari yarize agakira mu wa kane primaire, nyina arapfa. Noneho umwana asa naho ataye ishuri, yiberaga i Kayonza. Urashaka kwiga? Atariko ntawe ufite nzawe. Bamukubise mu kigo cy'abazungu ngo b'i Kayonza bigishaga abana ba New Life. Bamushyizemo. Umwana agiye kubera kuririmba gusa, arize amaze kwiga arakomeye cyane. Noneho yigeze ntekereza ko yize uwa mbere segonderi, yize uwa gatanu primaire, uwa gatandatu ajya mu wa mbere, mu wa kabiri, mu wa gatatu, mu wa kane. Akoze turokomewe ntiyize mu Rwanda, ngo yahise ngo ajye kwiga abazungu bamujyana iyo za Burayi. Urumva ni ibintu by'impano. Abantu babimuziho. Uwo mwana yitwa Eric. Izina ry'ubuhanzi yitwa Enric Sifa.
abantu benshi baramuzi Baramuzi cyane. yagira ibitaramo concert hano Nyarutarama. kuri stade. Ni umwana wa mukuru wanjye rero, iyo mpano rero niyo mpamvu uvuga ngo iwacu iriyo, Imana nitugirire neza. Akomeza hari igihe yigeze guhimba indirimbo nziza ivuga ngo ingorofani ihindutse indege, ingorofani ihindutse indege, birimo iratema ikirere, ikarito yahindutse etaje. Icyo gihe baramubaje abanyamakuru bati ingorofani yahindutse indege ni iyiki? Aravuga ati nibuka ingorofani nakururaga i Kayonza ntwara imitwaro y'abantu, none ndi mu ndege. Ati ikarito yahindutse etaje, mba nibuka ikarito nararagamo ndi i Kayonza, none ndi muri etaje muri Amerika. Akomejwe n'ubuhanzi, ibyo afite byose wenda niba yaba atakinakora n'ibyo by'ubuhanzi, ariko byaturutse ku buhanzi. Numva rero iyo mpano ni iyacu. Nanjye nubwo nshaje hari ubwo njya nyuzamo agahogo ndirimba. Sindi umuhanzi wenda uzwi ugenda, ariko njya ndirimba rwose. Nk'uyu munsi ahantu narimbiye umuntu yanyitegereza ngo wa mukecuru sinari nzi yuko ngo azi burya kuririmba rwose. Ndabizi burya nuko nshaje. Haleluya! Turashimiye Imana cyane rero, ni impano yabo. Imana itugirire neza, bazabyumva byose. Ni impano y'iwabo, uyu mukazana wanjye ni impano y'iwacu, kuko byatangiye kuri ba sekuru wabo kera. Nyine nubwo wenda ba sekuru uyu ntabazi, bashobora nabo muri gakondo yabo harimo abantu, kandi ugenda numva na nyogokuru wawe ashobora kubasha kuririmba. Yamwumva nawe nubwo yisaziye, ariko aririmba nk'indirimbo birimo birajyamo. Imana rero nishimwe. Nashaka kuvuga uko byatangiye, amavu n'amavuko yabyo. Ndumva nta kindi nakongeraho. Imana nishimwe gusa twasoje umugambi w'ibyo twayisoje. icyo nshaka kukubaza, Yego. kugira ngo ujyane Tatagira icyo gihe akirangiza segonderi ujye kumukodeshereza ahantu, wari ugamije iki? I Kigali. Imana yari yarambwiye ngo nimuke, ngo nzi Kigali, ariko inyumura aho nari ntuye Sake ntabishaka. Noneho rero ndavuga nti ubu ninjyana aba bana babiri, yari uyu nguyu papa ngira n'undi witwa Iradukunda twabanaga, Irankunda, ntimbajyana nkabageza i Kigali, nkakodesha inzu nkabasigamo, kuko rero mfite umuryango munini Kibungo. Nta kibazo, bazajya bazahaba, Imana ibone ko nimutse. Byari nko kujijisha, mbese nko kujijisha Imana rwose ntibone yuko nimutse. Noneho mpageze nkodesha inzu i Kagugu, noneho mbasigamo, noneho nshaka n'abanyamasengesho. Nageze i Kagugu wenda mu buryo gatoya, nageze i Kigali ntazi ikinzanye, ariko mpageze Imana irambwiye itereke kuzanya ita abantu b'abanyamasengesho b'i Kigali basengera abakiri. Agasengera umukire uzamuha itike, agasengera umukire uzamuha ibiryo, ariko abantu b'abakeneye babuze ababasengera. Rero ikikuzanya aha, ndashaka usengera umuntu wabuze akadobo k'amakara, ugasengera umuntu wabuze ibirayi ikiro kimwe, ugasengera umuntu wabuze akazi, abashomeri. Abo bantu bari gushakisha, none bashakisha, ndanababona rwose vuba cyane, ndababona benshi b'inzahare nyine bazahaye, twarikaga uwo hariya ku gipadiri. Noneho turasenga, inzu ndayikodesha, ndibuka nayikodesha 23,000 ku Gikagugura. Icyo gihe hari hataraturwa, wabonaga ari ahantu, kuko numvaga ntakunze umujyi, hari hataraturwa cyane, hari abantu bakeya cyane, nkumva niho nshaka. Noneho inzu y'23,000 yari ifite ibyumba 3 na salo. Aba rero naho tubana, ngiye nkagenda nkabasura, nkabashyira utuntu, nkajya kwikorera ubutumwa nk'Icyangugu, nkongera nkagaruka nkigira nkazabyumba, ariko nkabanyuraho nisudira i Kibungo, naranze kwimuka mu muryango, ba mama n'abana banjye bandi n'abamukuru wanjye, kubera kumva rwose ntabishaka. Aba rero ndagenda twimukanya akamatora, bashyiraho harimo akina n'utuntu two kurya. Noneho twabayeho nabi, icyo gihe twabayeho nabi cyane, aba bana ariko barihangana. Nuko igihe kigeze rero, numva umutima urambwira uzisubira i Kibungo. Ntabwo nzagura nkodesha inzu buri munsi, reka nzisubirire. Ntiwamana uwo ntibirangiye koko. Gurupe rero nari ifite y'abo bantu, mbibabwiye baranga.
baravuga ati reka ntabwo twakunda kuducika. Barazaga bagatubika Kayonza bagaturuka hehe hose na za Bugesera. Harimo umuntu umwe ndababwira icyo gihe ntumva rero inzu kuyikodesha rwose irananiye pe. Ariko hakaba umuntu w'umudiregiteri witwa Nikora n'ubu arahari, yavaga mu Bugesera tubana kuruhuha tubana no mu rusengero rumwe. Noneho aravuga ati we ntabwo twabyemera, njye inzu nzayikurihira nzajya nishyura ariko mugume hano. Ariko nyewe nakwibaza nkumva nibandihira inzu itorero ryanjye rizumva ko nacinze idini. Ndabana mutima urambwira ati aba bantu numva ko nashina hari abankodeshereza itorero rikamenya ko mpari, bazaba ko nashinze idini kandi ntangaga ikintu cyanteranya n'itorero, nkumva hana kwanga ikintu cyakubaho nakoze ibintu ngo bihuruza abantu ngo baranamkodeshereza, mbese bari kubyita urusengero. Nuko cyo kora ndabemerera, mbonye barize cyane ndabemerera nta kibazo, muzagaruke. Twasangana nko kwa gatatu, bakiye kwa kane nitahira. Nibwo rero bagira yanze arabatashwe ndiyangiye, ntabwo ngiye njyana nawe, aravuga ngo ntabwo nava mu mujyi. None wese ntibutaba gusura bigira ute ngo ya bagenda guma ahangaha. Ubwo rero nibwo yahise ajya kuba kwa ufite Yesu, kuri twafite Yesu hariya mu cyumba. Ariko nawe yahagiriye amahirwe, ufite Yesu rero yari afite akantu niwe bukitwa velomoteri ka velomoteri. Noneho atangira kujya akajyaho, urumva agatangira kujya akajyaho. Ahubwo yamfashije mu kwiga ibintu by'amategeko y'umuhanda kubera ko yari afite igitabo. Najyaga ntaha mvuye mu buzima nabagamo bugoye mu ma saa sita z'ijoro nkasoma igitabo. Igitabo yari afite nicyo cyamfashije mu gutangira. Ngize amahirwe kwa kundi abagira ngo babakene Imana irabareberera nabo, nkoze rimwe mpita nsinda. Ni naho nakuye inspiration kugira ngo ninjire mu bintu by'ibinyabiziga, niho byaturutse urebye. Niho byaturutse, ariko twari dufite n'umugisha w'Imana yagiye ibitubwiraho. Muri Imana yari yagiye umwana wanjye sibyo yari yarize mbere, hariho yarize ibiki neza kubaka ku ishuri, sinangize nuko akora imivuga simba n'umugore construction niko twahitaga. Noneho tukumva rwose ari ibyo, nawe nyine akavuga ati rwose yarwambwiraga ati mama uzabure ati bora nzaba ndi mu modoka ifite ibendera ifite idarapo nanje ni ati genda gutyo, ati igenda gutya. Nuko nkabyumva nanjye nkishima rwose, ndetse nkumva wenda nakomeza n'iby'ubwubatsi azananyubakira tutarushye. Ariko ndashaka kubwira abantu uriya Imana yo mu ijuru, twebwe dushaka kunyuza ibintu aha ariko yikabinyuza aha ngaha, kandi ukibaza ngo wenda birakuvunnye, ariko ukabona ni ibintu bisa n'ibizajya mu buryo. Umunsi umwe rero nsenga Imana, ubwo nari ndimo senga Imana nyine yarangije segonderi, tubona tuzi uko tubigira, nta kaminuza ntiyabona uko yayiga ibintu nk'ibyo. Kandi nari naragiye kubaza abantu, mbabaza ibyo by'ubwubatsi iyo babikurikiranye, baravuga ati kujya ati iyo ugiye muri kaminuza bati nibo biba bifite umumaro. Nkavuga se koko ubu kaminuza sinzi aho namwohereje, ngira ngo wenda ni ibintu bifatitse, wenda nabikoresha amaboko ye bizatanga umusaruro. Agiye bamuhaye ngo akazi ngo k'ubuyede, ngira ngo we ntabyibuka. Akazi aragakoze nuko birangije akajya anyereka intoki zaraturitse, kandi ubwo ngo nashakishaga ngo ndebe ko akomera, ngo noneho ngo ako kazi kuko ari byo yize. Ariko abantu bakaba bati nubwo yabyize hariya muri segonderi atarajya muri kaminuza ntacyo byaba bimumariye. Umuntu wese nkanze aho batereka afite kaminuza se ngo nabaga nagiye kumusabira akazi, atereka ntabwo. Umunsi umwe rero sinzi ahantu yagiye gukora, byarandijije mu mutima, byarandijije cyane nuko Imana yambojeje. Nuko wagiye gukora ahantu, umuntu umwe w'umukoresha aramubwira ati rero kora nzaguhembera amezi 2. Sinzi ko bakibyibuka, sinzaguhembera amezi 2 uzashyira amafaranga mama wawe. Arakora rero si ukikorera ibuye, yaratonotse, kari akazi k'ubuyede. Amezi 2 ashize ayamwatsa arayamwima. Yarayamwima we ntacyo byita arabimbwiye, arayamwima. Arangije azuza, ndabyibuka ni ahantu ku Gishushu. Noneho arayamwima, yarakoze ubuyede. Arangije ngo ayamwimye ararira, gahita amubwira
ngurira amaraso ngo ndi so, ngurandirira ndi so. Umwana azi imbokoboko amaze kuza ageze arambwira ati mati barayanyimye. Bayakwimye iki se? Ati nyine yambwa nzakora neza yazampembe, ati none barayanyimye yose. Ati mubwira ati ndiza atarambwira ngurira amaraso ngurandirira se ndi so. Ariko ndimo n'umashaka kubwira abantu bose burya uzatinya umwana. Buriya urwego agezemo buriya uzatinya umwana, ntuzabone umwana muto ugushake wigaragura mu byondo ngo umugaye. Buriya azaba umusore ushaje, abyumvise, azaba umusore ushaje kandi umusabe umukenere. Ushobora no kwibaza ngo umushinga yazamarira iki. Ashobora kuzatanga akazi mu bana bawe kandi we wisaze. Buriya nk'abantu bahereye mu myaka 30 kuzamura bajye batinya abana b'imyaka 2, 3. Ubwo yaba agenda yigaragura mu byondo azaba igisore uwo umaze gusaza, azagira imibereho kuko nabwabujya bwari nubwo waba ukomeye cyane uzaba umupansiyoni wagifite uburyo bwo kubaho. Ashobora kudahura nawe, azahura n'abana bawe. Ibi bintu mbwiye abantu hari umunsi umwe nzongera mbivugeho ku bantu basuzugura abana. Ubu wenda uwo muntu sinamenya niyo ari, ariko ubu ngubu nawe yamukenera. Yamukenera gusa wenda nubwo nta modoka afite, ariko na moto ni ikinyabiziga mama. Nawe ni ikinyabiziga, Imana itugiriye neza. Erega usinyembye na moto n'igare riheka umuntu. Uzi ko hari urugendo ushobora kugeramo ukifuza ko umuntu yaguheka no ku igare. Wabyumvishe nta muntu rero ubundi nasohoye icyigisho abantu bazakishaka icyigisho nasohoye bazagisanga kuri channel yanjye yitwa Yesu Janine. Ni icyigisho kivuga ngo nta muntu utakenera undi, nta muntu utakenera undi. Kivuga ukuntu abantu bose babaye bakire barapfuye. Kuko nk'ubu abantu bose babuze imodoka ntibazabona uyikogereza. Abazashaka icyo cyigisho bazakirebera kuri channel yanjye yitwa Yesu Janine. Mwese muramutse mwubatse amakaro ntibazabona uyahanagura ngo yakorope. Ni icyo cyigisho nasohoye ejo bundi. Ni nayo mpamvu rero abantu badakwiye gusuzugura umwana, kuko icyo gihe ndababara ariko ndihangana. Njye nahise kwihanganisha abana banjye batwariye n'imboga bavuga ati ko turiye imboga ntejo bundi tuzarya inyama. Ntagira Imana nabona nk'akanusu nkagenda nkata duto buri muntu nka tubiri kuvuga ati mwana natugaburiye inyama. Ntabwo nari nzi gushaka kugira abana ngo nshake kubakura umutima. Nawe bihorere ntimwihorere iby'imfubira n'abapfakazi. Kandi ubwo twari tumaze gutura hariya Kimisagara nuko niho twabashe dukodesha inzu y'ibihumbi 20. Amaguru yacu ntiyakwiragamo mu mutwe Mana turi benshi. Ubwo rero ngo niwe mugabo bwize ngo niwe mugabo twabaga tubonye ugiye kuduhahira yewe nuko agaruka ubusa. N'amezi 2 yose yakorewe ubusa akajya anyereka intoki zatangiye. Yigeze no kuzifotora sinzi niba amafoto akiyagira. Nuko ndamubwira ntibyihorere. Ni ibintu by'imfubyi n'abapfakazi bimenywa n'Imana. Ntawatugiriye imbabazi ntawagira ate, ariko byihorere byacu kuko Uwiteka aramufasha. Ubwo nibwo yatangiye noneho ubwo narimutse yarabaye ko afite Yesu aho nimutse ntuye Mukobe. Imana integetse ngo noneho zana n'ubwo bwose na mama wanjye twari kumwe n'abantu bose. Irambwira iti twagiye gusenga ahantu hitwa kwa Tom hari i Nyarutarama. Umuntu aza saa 7 z'ijoro asanga twicaye twese saa 7 ngo niwe yari umushyitsi uri bwigishe. Sinari nivuze twivuze mbere ataraza pe. Irahageze rero batwereka dufite Imana ivuga abatazi ko ivuga kandi bazabirebe. Umupfumu se ko avuga, umupfumu yabavugisha abantu Imana ntibavugisha. Nuko araza amasasa ahita ntunga urutoki ngo wowe ibitambaro, wowe witeze ibitambaro. Ngo nari nasuye Kibungo narakunze naravuye aho i Kigali. Ariko gurupe narajyanye hitwa kwa Bernard mu Gashyekero. Ndagenda njyanayo ngo mbwira Imana dore rwose babarira Kigali simashaka nakwibuka amakara yaho nari nzi kwikora utuntu mu cyaro iyo ngiye iwacu. Nuko ndi dore gurupe rero yawe nishyize hano kandi nkajya mva Kibungo nkaza kwisengesha.
buri gihe ngo Imana ibone ko ntataye uwo murimo. Bukeye hashize amezi 3 narasuye Kibungo, uwo muntu araza saa saba z'ijoro turimo gusenga ahita ndeba mu bandi ngo wowe ibitambaro ngo wowe twajya ngo wowe Imana yarambwiye ngo yakohereje Kigali ngo ujye Kibungo. None irambwiye ngo misiyo y'Kibungo yashize ngo garuke Kigali. Nanjye namwana Imana we ngiye gusubira i Kigali sinakundaga namba ariko ngiye kwisengera. Nagiye gusenga mu minsi 3 ngo mbase Imana koko. Imana yabitaho gufata mama wawe n'abana ba mukuru wawe n'aba bose wimuka mujyana i Kigali. Twageze mu kwa dukoresha inzu y'ibihumbi 20 ruguru mu kintu cy'igikoko cyahabaga cya Ruhuru habaye heza nabonye barayikoze. Tubaho rero nyine ariko twizeye ko dufite umuhungu wize. Ajya baye nta kibazo abandi bose abana ba mukuru bandi bose barigaga nawe uyu rero akabire warangije. Nta kibazo umwana wanjye yarize nkajya nduma mu mutima n'umuhungu wanjye kandi nawe yakoze mu wede bari bamwambuye. Ariko noneho ngiye gusenga sengera ibyo by'ubwubatsi yize ngira ngo wenda Imana izadufasha zanabyigiye no muri kaminuza. Ariko bari batubwiye bati umuntu wize biriya atarize muri kaminuza ntibishobora kubatunga. Ngiye gusenga numvijwe Imana yambwiye ngo umwana wawe azagirira umugisha mu binyabiziga. Binyabiziga se iti mu kinyabiziga iti mu binyabiziga hajya mvumva rero buri Imana yimbwiye shyira mu bikorwa. Ngire n'abantu bazanyumva aha Imana nikubwira ikintu ugerageza kubishyira mu bikorwa. Kwiyicarira gusa ngo ugiye kwicara ngo biziza najwe reka twigeze kugira umugabo witwa mwerekane kumvuga izina ni umugabo w'ahantu twaturanye ahantu natuye henshi buriya ntibari bumenye uwo ari we. Noneho njyewe nimutse inshuro 9 Imana izafasha ne kuzimuka inshuro we itaba 10. Noneho umugabo yari umusore Imana yamwitikiye kuwukorera ubukwe kandi nzaguhana inkwano. Umugabo yariteteye cyokora mu masengesho abanyeyo we cyokora ibi niba hari abajya babikora babireke. Aragiye bari mu masengesho birangiye igihe cyo gukwa kiragira hamagara abantu bose cyokora bashaka ibintu biriya bya fanta by'ubushera se by'iki byose. Nuko barabahamagara amaze kubahamagara abantu ati mujye kumusabira barabijyana. Amaze kugerayo inkwano se ati ndaje nziza yohereje abasaba hari nko muri za 9 na 10 cyangwa 8 abasaba baragiye bageze rero barategereje. Urabizi ko bategerereza ahantu ariko baravuga wajya kumusabira avuga ati se koko ubu ninjireyo nta mwana ndabona. Noneho bagatuma y'abantu bari hafi nta amatelefoni yabagaho bagatuma y'abantu akagati ziraje inkwano ziraje ariko yongirutse numva ari insekeje ati inkwano ziraje. Noneho ubwo umugabo biyerereza umuntu wamusabiraga aravuga ati reka nigireyo. Aragenda agezeyo asanga uwo musore yashatse abanyamasengesho bakotsoye nk'abahanuzi bo kwa Eliya. Barahamagara Imana azana inkwano bagira bate wera saa 5 baraheba saa 6 saa 7 saa 8 saa 10. Umuntu ugiye kureba aravuga ati ese ko mutazana Imana ngo barabato asanga batangiye kumutuka Imana. Tungira Imana akagira burya na burya ati se ko mutuka Imana atoya yawo umusore ati ngiye Imana yarambwiye ngo izamanura inkwano zikubite hasi ati ngo nimara kuzikubita hasi utakoze ngo ntakoze. Ubwo rero nibwo ibyagenze gutyo cyo kora birabayobera. Maze kubayobera wawo w'umukobwa ubwo gusaba byararangiye gutyo bamwe ibyo bisabishwa byo nyine nta nkwano. Hashize iminsi babonye bashoye bamushyingira nta nkwano. Akagenda abwira abantu ngo sinababwiye se ntabwo nababwiye ngo Imana ntiyabisohoje. Byahe Imana isohoza ibintu nta nkwano koko. Noneho ngiye hano arimereye ku hantu Imana yibwiye ikintu mu bikorwa byanze bikunze kira mu bikorwa bigapfuba nacanye ipfa kuba numvishijwe ryabyo.
noneho imana imaze kuvuga ngo azabeshwaho n'ibinyabiziga ngo nibyo bizamugirira umumaro, nahise muvana hariya mujyana ahantu Muhanga Gikongoro. aya ni Muhanga ku mupasitori witwa Protogene. Barajyaga kwiga moto. mujyana bajya kwiga kandi ubwo yabaga ari akadubiri aragera agezeyo Protogene nayo nabwiye ko uzanyigishiriza umwana moto, agezeyo ni ku cyaye naje sa kimuhirimana ariko aranga gihirimana nacyo ndashaka kubabwira Imana nkanasuza. Aragiye akizeho, amaze kukigaho nta minsi myinshi yashize aragarutse, ese wize? Ati nize. Ati ariko numvaga nshaka rwose ibyo nigiye nanjye nkamubwira nti uzabikora ariko reka dukore ibi. Nk'umuntu w'umwana sinari kumubwira ngo Imana yavuze moto, reka da nawe akamubwira nti rwose hera no kuri ibi nkabimuhisha ariko yarabimbwiye. Bukeye rero nibwo sinzi niba ari ahandi yivuguye, sinzi hari ahandi waba waragiye kwihuguraho gake, nta minsi yashize rwose baba baravuze ngo bagiye gukora ikizamini, mwenye baragikoreye niba ari Remera, niba ari hariya Remera cya provisoire ariko cya definitive twayikoreye Nyamirambo hano kuri tapi. noneho rero ubwo ngubwo ngewe ngiye kumva numva arantelefonnye arambwira turabizi, atongeye gukora ikizamini. Ese turayizi ngo upfa kujyaho gusa ndabigira ntema. Ati nsengera rwose nagiye mfukama ahantu ndavuga ngo Mana mumbabarira, twari kumwe n'abandi bantu ariko bari hirya njye navuye n'abavuyemo, nkabona umwana wanjye atsinze, ndahita mfukama imbere yabo ariko akantefona akambwira ati ariko bampaye ikimoto gishaje, ati abandi bacyanze ati abantu bose bacyanze, ati none nanjye icyo bampaye ndise baguhaye nziza. Atoya ati ndajya kubivuga polisi akambwira ngo yangukorera kuri iyo rwose, ati korera kuri iyo, atunda bigira nte koko ariko nkumva afite ibyiringiro. Nagiye mfukama ahantu mbwira Imana ngo Mana niba ari we wambwiye ko umwana wanjye azakizwa n'ibinyabiziga, ngaho rero ukore. Umva ndahavuye aho nsengera umwanya muto cyane, subira mu bandi twari kumwe, ngera ku muryango w'inzu nari ngiyemo ambwira ngo aratsinze. Haleluya. Nta moto yari yarize iminsi ntaki, abandi bakora za perimi bakamara iminsi ubwo isezerano ry'ibinyabiziga rero biba birasohoye. Ejo bundi yigana akora na perimi y'imodoka barayibonye. Ndashaka kubwira abantu isezerano ry'Imana, umudamu wakoreye perimi y'imodoka barayibonye, ariko mwumva ibyo bintu ni ukuri pe, mbese ni urujya n'uruza. Twahereye kuri gitari bombi baracuranze bararimbye, perimi y'imodoka yarayibonye n'uya barayibonye, ubu rero hasigaye y'indege. Kuko nyuma yaho nabwo buriya hari ukuntu njya nyiruka nkasenga Imana ikambwira, sinzi igihe mwigeze gushaka kuvuga nk'iby'imodoka byo kugura imodoka, ariko rwose Mana yanjye numva muze kwizera ibya moto ko ari byo rwose bifata, njya gusenga ko Mana koko ibi bintu by'imodoka irambwira ngumva njye nababwiye ibinyabiziga, sinigeze mbabwira ikinyabiziga. Nabasha no kugera ku rwego rwo gukorera n'iyi ndege nabyo azabikore, nababwiye ibinyabiziga. Imana yo ndayishima cyane gukora ibintu by'Imana yagusezeranije, biba byiza cyane. Sinakwibanga mu byanyu rero, sinzi ibya moto ko bimeze uko ubu ngubu aho bigeze, ariko icyo nzi cyo ni uko niyo moto ari itumye twicara aha ngaha bimugisha. Mwese moto wakorera akikoresha rero mbere yaragendaga Mana agwana twanayibonye tutarushye. Ni umuntu wabaye ikimoto gishaje, ikimoto gitangiriraho hanyuma se iki kimoto kizazana amafaranga, ati uhora yewe aragiye hakubise amezi 4 nta faranga numiye. Yamubaza aramubaza ese ko kutazana amafaranga, ati uzamaze amafaranga hashize nk'amezi 6. Ese ajyaze ariko yewe ngo wabimenya naho yazaga afite igiseba akagaruka afite igisebo watsitsi, kagira uko nawe nkabona umwana wanjye azapfuye. Ese utambwira nuko hashize nk'ayo mezi nibwo hatangiye kugenda haza utuntu ariko shari hanganye muri ayo mata mu 200,000 turiya bushyingiro umukobwa
ati bagana batega amafaranga arega yaje ntisubundi kuki atazaga ati nabaga ngo yaragendaga hirimanga atanayigiye umuntu kwiga moto icyumweru kimwe akabore kora perema akaba arayibonye akaba agiye ku kindi kimoto gishaje akambwira ati burya rero nagongaga imodoka z'abandi nkaba ndabishye nk'abantu binciye hari igihe yantetse tuzamuka hariya Kimisagara tuzamuka kuri gereza hariya aho gereza noneho hari imihanda ibiri ukijya kuri rya soko ryo hariya mu mujyi hari imihanda ibiri hari umuhanda utambika ucaho abantu bacururiza amamodoka y'imyaka ugasa n'uhinguka ku Gakinji hariho n'uzamuka ukanyura imbere y'isoko neza ukatarasa ukagera ruguru noneho uwo nguwo uzamuka utya hari muri saa sita nta bantu bazamuka ahantu abarampetse rero nta byazi rero turagiye ngo tuhagere ngiye kubona ngiye nubwo kubera kuhamara iminsi nari nzi iyo mihanda ko hanyuramo abamanuka hatanyuramo abazamuka ngiye kubona abona yadurumbije gusa ndavuga nimba imubwira arahita amwita hasi nkajya amubwira gusa mu matwi yari kunyura aha akomeje atya ihute gira vuba irukanye ariko simubwira ikibiteye nirukankana cyane tugiye tubona tugeze muri wa mutambika gutya kuri kazi ni kazi ari duhita twikomereza iyo twajya ndavuga nti mana we twigeze mu musiko wanyuze ahantu batajya banyura bazamuka ati reka ati niyo mpamvu se wajyana wanyirukansa niyo mpamvu nakwirukansa kwahura ibibazo n'unagirira akajya ameka ataranamenya na moto ubu rero kubera uburyo yamuраga sigaye nzi umumotari umpetse atazi moto ntitamumenya neza rwose kuko yari amekaga nakwicara urahegamye kandi nakwicara ku moto z'abantu ntihagire umbwira wicaye nabi we wigiye inyuma cyane uri imbere cyane wese koko ubundi bigira nibona imbere utya ujyana umutwe gutya ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ariko nanjye nkaba mwagira ngo nijye yigiyeho guheka naremeraga nkajyaho kandi ari gatonya mana yanjye ariko nkemera nkajyaho nuko noneho ubwo birangiye nibwo rero twagiye agenda abimenya nyuma yaho nkabona mpetse ntambajije umugenzi utya umumotari umpetse atayizi mpita mumenya aratangira ko n'umubogamye wa mubyeyi we so wakwicara intera abana ndakubonye umwana wanjye yarabinkoraga turashima Imana rero ndumva nanashoje dushima Imana cyane ko yatugiriye neza bene ubwo buryo nsoze dusenga sinzi keretse niba mwebwe mwumva mufite ikindi mwavugaho gitoya ariko rya jambo rigaruke ngo umukiranutsi yagendera mu murava hahirwa abana be bazamukurikira ndashaka kubwira ababyeyi mukirakite ko gusengera abana Imana izakora igitangaza ibigeragezo ntibibura ushobora guhura n'ibindi bimwe n'ubu tuba tukibifite wagira abana hakabaho abandi batakuguye neza washaka no wagira n'umurava bakananga wenda batavuga bati gusa umurava dufite ko banze ariko cyane cyane igihe cyo nifuza nuko Imana yadukorera itangaza uwo murava abana bacu bakazawukurikiza Imana nitugiriye neza rero mbasubije gahunda ne kwihana gahunda yo kuba mudasenga niba wenda hari akandi mwavugaho cyangwa se niba dushoje nta kindi kidasanzwe usibye gushimira abadukurikiye mwakoze kubana natwe turifuza ko yego twari twabemereye ubushize ko tuzahamagara umukecuru akaza tukabana akatuganiriza akatubwira imvano n'inkomoko yacu n'uko byagiye bigenda no mu bindi biganiro bikurikiraho nzajya ngenda mbabwira iyo nzira y'umusaraba nagiye nyuramo kugeza ubwo ngeze aho ndi ubu ngubu bishobora kugira n'abandi bifasha bari kunyura mu nzira nk'izo ngizo bashaka gucika intege bibwira ngo ntibizakunda hari ababateganya no kwiyahura kubera ubuzima bubi ntabiyahura mu biyobyabwenge n'iki ngo bagire amahoro mu mutwe ariko iyo umuntu yiragije Imana yarangiza akagira intego z'ubuzima akaziharanira
urugendo rwe akaruragiza Imana iramufasha bikagenda neza. Mwakoze kubana natwe, turabibutsa ko mwaguma gukora subscribe, mukakora like, mugasharinga, ibyabafashije mukabishyikiriza n'abandi, mukatubwira no muri comment uko mwabibonye kugira ngo tumenye ibyo dukosora. Ndumva twamusaba. Urakoze cyane. Ubundi ntabwo mu mikorere yanjye n'abantu babiziho guhera 96 nzenguruka mu Rwanda n'ahandi nivugiraga ubutumwa gusa, ariko nabaga afite impano yo gusengera abarwayi, ariko simbyiteho kuko sinigeze nkunda ko wenda ibintu bimenyekana gutyo wazaga naramusengeraga agakira, ariko nkumva ntabwo ari ibintu nkwiriye kuvugaho cyane, dore ko nanga n'ibintu bisa n'ibishaka kumenyekana cyane. Burya iyo ibintu bimenyekanye ari wowe ubigizemo uruhare bikomeye bishira vuba. Mbwira abantu, iyo ushatse kumenyekanisha ibintu byawe ari wowe ubitsindagiye ubishyizemo uruhare cyane bishira vuba, ariko yari Imana ibisukuye biraramba. Hanyuma rero nyine nibwo muri iyi minsi ntabwo harashira ntameze nk'abandi bose Imana yanyemeje kujya nsengera abarwayi, nkabasengera abantu barwaye. Nagiye mbwira abantu ko ubundi najyaga nanga gusengera abantu kuri telefoni bya bindi nyine abandi bagenda bakora, ariko nyuma Imana yarambwiye iti rwose nawe n'ubu bafite ikibazo uzajya umusengera kuri telefoni yawe nta kibazo. Ubwo Imana yarabinyemereye rero umuntu wese ufite uburwayi azajya amuhamagara amusengera. Ubundi navuze ngo ibyangombwa umurwayi azitwaza ni ukwizera kwe, nanjye nkazana kwizera kwanjye tugafatikanya, nta bindi bintu mbaca. Ubu rero noneho kubera ko babaye benshi hanze y'igihugu hose barantelefona, nashyizeho umwanya wo kubasengera kuwa mbere, guhera kuwa mbere mu gitondo. Uzabishaka azajya atangira na saa 11 za mu gitondo ambwire, ndasenga kuwa mbere nkasengera abarwayi bari hanze tutari kumwe, abari ku matelefoni nkabasengera saa 8 zagera, nkasengera abaturanyi, abarwayi b'abaturanyi baza noneho bakansangabo nuko nkabasengera. Iryo tangazo barakoze cyane kuri nyibutsa, nuko gahunda imeze. Kuwa mbere guhera saa 11 za mu gitondo kugeza saa 8 masengera abantu ku matelefoni, abari hanze se y'igihugu, abari mu Rwanda se bakeneye gusengerwa bakizera. Saa 8 rero nkakomezanya n'abandi baje bo duturanye b'abarwayi nkageza saa 10. Nyuma ya saa 10 njya nko mu rusengero se gukora imirimo y'Imana se cyangwa nkakora n'iyanjye. Murakoze cyane. Abazashaka mfite chano yitwa Gira Yesu Janine, wicaho inyigisho. Urumva ni umuntu wagiye mu nzira yo gukorera Imana kuva kera, azengurutse igihugu inshuro 9. Ndatekereza ko nta paruwasi n'imwe atarageramo, no hanze y'igihugu yakoze ibihugu bigeze mu bihugu 5. Afite amagambo y'Imana yagiye avuga menshi, afite inyigisho zitandukanye. Ubu nibwo yabashije kujya ku ikoranabuhanga ashyiraho urubuga, umuyoboro wo kuzajya bicishaho. Amaze gushyiraho video nkeya, aracyakomeje kuzikora. Abakeneye kumukurikira bagiye kuri YouTube ukandikamo Wagira Yesu Janine, bahita bamukuzanira. Ushatse kumenya uwo ari we wareba nko kuri ka gafoto karanga umuntu, kugira ngo wenda utaba wajya no kutari we, ugakoraho ukabona ibyigisho byose yashyizeho. Hari umuntu nabonye aho twitiranwa yitwa Twagira Yesu. Twagira Yesu Janine. Uwagira Yesu hariho ifoto ye, mwareba uwo nguwo, urebera ku gafoto ugahita ubona ko batandukanye. Icyo gihe izo nyigisho mukabasha kuzikurikira. Murakoze cyane, numva yadusengera noneho tugasubika ngo tuzakomeza ubutaha. Turagushimiye Nyaguhora ku ngoma we, uri umukiza mwiza. Ibi byose kugira ngo tube twicaye muri iki cyicaro nuko twakubashye. Turagusaba gukomeza ko dufasha tukakubaha. Hari abantu benshi bagiye bavuga ku byawe babivamo,
twe turashaka kubyigumiramo kandi cyane ko tuzi ko ugiye kuzaza nawe utavuze impanda bivuge urupfu rwegereye abantu natwe kandi washobora kutwegera ariko turashaka kwibera muri wowe nyaguhora ku ngoma dukeneye umwuka wera w'umuhanga kugira ngo ahange muri twebwe kandi turashaka kugira ngo dukunde ibyawe dukunde ijuru abantu benshi bagiye bakuvuga ariko bibagirwa ko ijuru ririho bakakuvugana ibyaha abandi bibagirwa ko umuriro uriho uzarya abanzi bawe ariko twebwe turashaka kumenya ko hari ijuru rizavamo abakiranutsi hari umuriro uzajyamo abatakubashye Mana turakwinginze mu izina ryawe Yesu utugirire neza Mana uduhe imbaraga muri iki gihe kigaragara ko ari icyanyuma abantu bakuvuga ayiwe basa n'abatagufite mu mutima ariko twebwe turakwinginze kuko uvuga kwacu Mana bivangemo no kwera imbuto zikwiriye abihannye ahari nibura abantu bahindukizwa nuko babwirijwe n'abantu bakora ibijyanye n'ibyawe urakoze rero turagushimiye uduhe umugisha imbaraga zawe n'ubutware bikomeze kudufasha kandi ujye utwongerera byinshi byo kuvuga bitarimo amangambure bitarimo imigani y'amateshwa birimo umwuka wera bizaryohera ababyumva bagahora bakeneye kutwumva urakoze turagushimye tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.